Nge Barafinda Sekikubo Fred, perezida wa RUDA, perezida nyaperezida, perezida w'akataraboneka. RUDA ni Rwanda Revolutionary United Democratic Advances for 200 Good Many Causes, ni ishyaka nyarwanda riharanira ubumwe bw'Abanyarwanda muri demokarasi yihuse ku mpamvu nziza nyinshi 200. Bityo rero abantu benshi bagiye bambaza kuki ntiyamamariza umwanya w'ubudepite, nkababwira aho yabambe. Icya kabiri, nafungiwe inzira iva inajya iwanjye, ubu imyaka imaze kuba 18, nta nzira mfite ijya iwanjye inava iwanjye, nta muriro, nta mazi, kandi umuriro nawe icyitwa electrogaz na n'ubu nta byo ndabona kubera kumfungira inzira bakabura aho binyuzwa. Bityo rero ibyo kabaye akarengane k'ibihekane. Ibihe byose namaze nsiragira mu buyobozi bw'inzego zose, kuva ku rwego rw'umudugudu kugera ku rwego rwa perezida wa repubulika, ndenganurwe nkunde mbona ibyo bikorwa remezo, ariko kugeza ubu nta na kimwe rwose nari nabona. Uno munsi ni itariki 25 z'ukwa 11 2018. Bityo rero akarengane karacyari kakandi k'ibihekane. Natanze kandidatire yanjye n'ubundi ndi muri ibyo bibazo ku.